His Excellency Paul Kagame, we love you. Niba mubibona neza munsi uyu mubare gatanu hari amagambo PK ni impine y'amazina y'umukuru w'igihugu dukunda cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Kandi koko kuramakwe ni wo mutuzo wacu nk'abanyamuryango w'umuryango FPR Inkotanyi, kuramakwe ni wo mutuzo wacu nk'abanyarwanda muri rusange. Uyu ni umugabo wayoboye urugamba rwo kubohora igihugu, arakibohora hanyuma kigira uko kimeze uyu munsi. Ntabwo ari ibintu bikorwa n'umuntu usanzwe, ni ibintu bikorwa n'uyu nguyu wenyine. Kuramakwe ni wo mutuzo wacu. Kuramakwe, kuramakwe, ongera. Cyane indirimbo yitwa Umunyenga. Ubu noneho nibwo twajya twayikenera hanyuma tugakurikizaho filime documentaire. Ubwo bari ku buhanga bw'ibyuma badufasha kugira ngo tuyibone, dufatanye, tuyibyine, noneho nirangira turakurikizaho documentaire. Hanyuma nimwumva indirimbo akinnye, ubwo biraza kubabwira icyo tugiye gukora.
n'indirimbo batakina ari njyewe uhari n'indirimbo badashobora kundirimbira kubera ko ntinkwiye nta nubwo nabirwanije n'indirimbo ikwiye umuntu umwe n'indirimbo y'igitangaza n'indirimbo ihita isobanura ikwiye kubisobanura DJ cyangwa keke nk'uko dusanzwe tubizi keke nziza bifite icyo bivuze ni ibintu bingana neza neza n'iy'imyaka itanu ya manda y'umuryango wa RPF Inkotanyi His Excellency Paul Kagame we love you niba mubibona neza munsi y'uyu mubare gatanu hari amagambo PK ni impine y'amazina y'umukuru w'igihugu dukunda cyane nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame twagakoze ibirenze ibi kubera ko yadukoreye ibirenze ibi ariko mu gihe nk'iki duhisemo gukora ibyo tubashije gukora impano tumuhaye ni impano ivuye ku mutima ni impano y'urukundo twifatanije nawe kwizihiza isabukuru ye y'amavuko aho ari hose agira isabukuru nziza nta nubwo ari mu gihugu ariko inshingano za bene imana ni ugushakira u rwanda imbuto n'amaboko n'ubundi yagiye kudushakira imbuto n'amaboko nk'uko asanzwe abikora ariko agira isabukuru nziza
cyiza cyo kuba mu muryango wa RPF Inkotanyi. Ntabwo ari gutangira aho ngaho. Yifuza rengeri. Nagira ngo mpamagare biro y'umuryango mu kagari ka Murama, bazane na miyoborere myiza mu kagari ka Murama, hanyuma tubahe ifoto iri special. Azabatsinda Kagame kandi azabatsinda koko byari byanabananiye. Hanyuma rero nagira ngo munyemerere twakire nyakubahwa chairman w'umuryango wa RPF Inkotanyi mu murenge wa Kinyinya yigira imbere aze. Nyakubahwa chairman w'akagari ka Murama, banyakubahwa basinye akadazi muri nitabiriye iki gikorwa, abanyamuryango mumfatanya na komite nyobozi n'inzego hano mu kagari ka Murama, nagira ngo nukuri muntize amashyi tubashimiye iki gikorwa. Koko tono ubutumire ndumva ari mu ijoro ryakeye. Umuntu yibazaga impamvu y'ubutumire, ariko impamvu twayibonye kandi nuko turayibashimira bikomeye cyane. Koko umuntu yibazaga ubutumire habaye iki gitumye batumira gutya nta inama ndetse n'ubusabane, ukibazamo byinshi. Ariko nagira ngo tubashimire bajye ku banyamuryango ba Murama. N'ubusanzwe musanzwe mutegura ibintu byiza, ariko uyu munsi aho mwadutunguye cyane mwadukoreye surprise. Rwose turabashimiye. Mbere yo gukomeza nagira ngo munyemerere, kuko twabonye ibikorwa bitandukanye muri presentation batweretse ibyagezweho hagati ya 2019 na 2024, yaba ari ku mashusho, yaba ari muri video, ndetse tunareba live aho ibintu byavuye ndetse n'aho bigeze. Numvaga umwanya nk'uyu nguyu mwanyemerera tugashimira n'ubundi, ariko tubazanye hano imbere abaridinze uru rugendo rw'impinduramatwara muri iyi myaka itanu. Ndahera rero kuri komite nyobozi, nagira ngo mbasabe bigire hano imbere komite nyobozi bose uko ari icumi: chairman, vice, secretary, commissioners bose n'abahagarariye urubyiruko rwose, munyemerere muzane imbere tubashimire. Izahari PMM, komiseri w'ubukungu, chairperson w'urugaga rw'abagore ndetse na komite y'urugaga rw'abagore. Nsabe kandi na komite y'urugaga rw'urubyiruko, chairman w'urugaga rw'urubyiruko ndetse na komite ye, nabo ko bakwigira imbere rwose kandi igira yo kugira kugira ngo baze. Urubyiruko nyakubahwa chairperson w'akagari ka Murama na bagenzi bawe, ngira ngo mu izina rya bagenzi banjye twazanye ndetse n'abandi banyamuryango turi kumwe aha ngaha, mbahamagaye hano imbere kugira ngo tubashimire ibikorwa byose mwatweretse n'ibindi bitagaragaye muri iyi myaka itanu mwakoze, kuko mwagize neza. Umuryango ni pipiniyeri y'abayobozi beza ab'uyu munsi ndetse n'ab'ejo bazaza. Turi muri faze isoza manda, twese abagize komite nyobozi, urugaga rw'urubyiruko, urugaga rw'abagore, turimo dusoza manda ku nzego zose. Murumva rero byari ngombwa kugira ngo iyi foto y'urwibutso tutazigera tuyibura mu kagari ka Murama n'ibikorwa byiza bakoze. Nakwisubira mu byiciro byanjye. Soba His Excellence Paul Kagame, ndetse hakazamo n'icyo twamwijeje.
tukwijeje ubufatanye mu kwesa imihigo banyakabanyamuryango w'akagari ka Murama turabashimira bikomeye cyane ibyo mwatweretse byabashije kugerwaho byagezweho mucyo muri insanganyamatsiko mwashyizeho yuko tumwizeza ubufatanye mu kwesa imihigo nyakubahwa Perezida wa Repubulika ari nawe chairman wacu yaduhaye amahitamo atatu kuba umwe tugakorera hamwe ibi mwabigezeho kuko ubwo bumwe mubufite iyo mutabugira ntabwo byari gukunda kabiri gutekereza byagutse mudatekereje byagutse ntaga kagari ka Murama turimo tubona uyu munsi ariko kakabaye kameze by'umwihariko iyi komite icyuye igihe ndetse n'abandi banyamuryango mudusigiye fondasiyo y'inyubako nziza y'akagari irimo izamuka ibyo ni bitwereka uko kureba kure mwari mufite icya gatatu yatubwiye yaratubwiye ati kandi duhore twiteguye kubazwa inshingano zacu mu byo tuzamufasha ibyo twamufashije ndetse n'ibyo dukomeje kumwizeza nayo mahitamo atatu yaduhaye nk'abanyamuryango nkagira ni rero banyakubahwa abanyamuryango w'akagari ka Murama twateraniye ahangaha dukomeze dushyigikire kandi dushyire imbaraga mu kugira ngo ayo mahitamo atatu yaduhaye abashe kugerwaho ikindi navugaho ejo ubundi dutora nyakubahwa chairman kugira ngo atubere Perezida wa Repubulika twamwijeje ko tuzamushyigikira kugira ngo umuturage ahore ku isonga nyuma yaho gahunda yo kwihutisha ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage gahunda ya NST1 ihita itangira nayo bimwe mu bintu ishyize imbere bikomeye cyane ni inkingi eshanu banyakubahwa abanyamuryango birakenewe yuko ibyiza tumaze kubona mwadufashije kugerwaho biba umusingi wo kugira ngo izo priorite eshanu igihugu cyubakiyeho muri manda y'imyaka itanu tuzarushaho kuzigeraho tuzazigeraho dushingiye kuri kwa gukorera hamwe tuzazigeraho dushingiye kuko nta muturage w'umunyamurama turimo kubona udafite mituelle de sante ngo abashe kujya kwivuza nta muturage wagombye kubaho adafite ibikenewe by'ibanze igihugu kirimo kwifuza ko mu mwaka wa 2050 tugomba kuzaba twamaze kuba igihugu cyihagije mu bukungu chairman duhagarariye twese ahangaha by'umwihariko tumaze kwizihiza isabukuru ye mu mwanya we hano mu kagari ka Murama twishimira isabukuru ye mureke tugomeze tumushyigikire dukora ibyiza tugomeze tumushyigikire duharanira yuko niba turi mu kagari ka Murama nta kajagari twagombye kuba tubona niba turi mu kagari ka Murama nta muturage ukennye twakabuye dufite ubushobozi bw'abanyamurabyo bwonyine twibitsemo twabasha gushinga koperative ibasha kugira gute kuzamura umuturage twabasha gushinga ibimina bitandukanye byo gufasha umuturage wabuze amikoro hariya izo nizo nshingano z'umuryango kugira ngo dukore ubukangurambaga twunganire ibyo abakozi bo mu butegetsi bwite bwa leta bahari bashinzwe by'umwihariko gushyira mu bikorwa manifesto y'umuryango RPF Inkotanyi ko niyo yatsinze amatora nayoboye igihugu niyo mpamvu umuryango ahantu hose uwusanga mu bikorwa byose kugira ngo bibashe kugerwaho burya uwakuriye umwanya wa mbere ahoraho kurya ubwo nyine uko mubiteye intambwe mu kubikora ubwo abandi barabareberaho hari n'ikindi wenda abanyamuryango turimo turitegura kwinjira mu matora ariko ntabwo turamenya umunsi nyirizina amatora azaberaho y'inzego z'umuryango tubashishikariza n'ubundi kugira ngo bizarusheho gutora neza abana twabyaye nabo bakeneye kugira ngo baze mu muryango baze bafate nabo bakomerezaho tugereje twize kugira ngo turusheho kubaka igihugu kirambye imyaka n'imyaka nkabanagira ngo mbashimire mu ncamakeya kandi mbifuriza gukomeza kugira ibirori byiza mbifuriza gukomeza kuryoherwa mbifuriza kandi kugira ngo ibikorwa byiza mumaze kugeraho ntihazagire ikibisubizo inyuma murakoze Imana ibahe umugisha mfite andi makuru rero amakuru mfite ni uko buryo umusaza agura icupa tugiye gukurikizaho ubusabane
dusabane twishime dufatanye no kwishimira ino ndirimbo no kubyina ubwo abarenganijwe gukora iyo gahunda nimudufashe mu banguke noneho ubu tugeze mu mwanya wo kubyina no kwisanzura buri wese abyina uko abyumva uyu munsi turimo turangiza manda y'imyaka itanu na timu twakoranaga abagore barashakwa cyane kugira ngo muze mu nzego z'ubuyobozi bw'umuryango abagabo baraha murekure abagore banyu abafasha banyu baze mu miyoborere y'umuryango birazwi neza yuko abagore bagira ubuyobozi bwiza cyane kandi bashoboye kandi babasha no gukora cyane cyane n'ibintu bimwe na bimwe bibasha kutunanira twebwe nk'abagabo kubera abagore barakomeye cyane uyu munsi twizihiza isabukuru ya Perezida wa Repubulika nyakubahwa Paul Kagame buriya yageze ku bintu bikomeye kuko n'inyuma ye hari umugore ukomeye siko bimeze nyuma yo buriya hari umugore ukomeye byavuga ngo behind every successful man there is a strong lady buriya na first lady nawe ni umuntu ukomeye cyane ufasha kugira ngo ibi byose tubona byagezweho abigereho kandi abigereho ku rwego rushimishije rero nawe turamushimira aho ari ku bwa support ye atanga kugira ngo igikorwa nk'iki ngiki nyakubahwa Perezida wa Repubulika tugezeho muri byinshi abashe kutugezaho banyakubahwa abayobozi baje gufatanya natwe muvuye ku rwego rw'umurenge turabashimiye cyane kuko ntabwo twajyaga kwifasha igikorwa nk'iki ngiki cyo kugaragaza ibyagezweho ndetse imyaka itanu ndetse no kwishimira isabukuru ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika kandi mbonereho umwanya wo kubamenyesha itatumye uyu munsi ariwo twahisemo gukora igikorwa nk'iki umunsi ugoranye yego urakurikirwa n'umunsi w'akazi ariko twashatse ko bihurirana n'uyu munsi uyu munsi ni tariki ya 23 na nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavutse itariki ya 23 z'uku kwezi kwa cumi rero urumva ko urumva ko byanga bikunda guhuza n'uyu munsi harimo ikintu cyo mu cyongereza akunda kwita ngo ni value addition harimo kongerwamo harimo ikintu kiryoshye banyakubahwa abayobozi banyakubahwa abanyamuryango ndashimira cyane organizing committee y'iki gikorwa abantu bagiteguye neza kandi mwabikoze neza kugira ngo murabone ukuntu bacaracara babikora aba nibo babiteguye kandi babiteguye neza ndabashimiye cyane ndashaka no gushimira vice twakoranaga Claude agira amaze hano ndashimira cyane Claude umukomere amashyi Claude ni wa muntu uzi umuturage wese wa Murama rero ndamushimira cyane ni umuntu uri active azi ubwenge akunda umuryango rwose ndamubashimiye iki gihe ngewe dukoranye ariko naranaza no kuri uyu mwanya naramushimaga cyane tugakorana
ariko nda kitabivere tudafatanya cyane bihambaye ko aho narindi twarakoranaga ariko je ngo dukorane umunsi ku munsi muri komite nyobozi rwose it was my right hand yarokoko kwaje kw'iburyo kuko aho ntari yabaga hari ku kigero cya 95% ndamushimira cyane kandi rwose ari skilled afite ubumenyi buhambaye kandi akunda Perezida wa Repubulika akunda RPF Inkotanyi ndagira ngo bivuge rwose kandi bivugiye imbere y'abantu benshi ndagushimiye cyane Claude abayobozi b'imidugudu turabashimiye cyane kandi mukomerezaho kugira ngo RPF itazigera ijyaho igisebo umudugudu wawe ushinzwe kuyobora uzabyirinde cyane bajya kwa bayobozi barahangana soreza bashimira cyane ko mwabanye natwe kandi ziko muzakomeza kudufasha kugira ngo muzaze dukore amatora meza dushyireho inzego zadusimbura kugira ngo bazadukore mu ngata bakomeze kwaseretinga cyangwa se kwihutisha ibikorwa bya manifesto ya RPF Inkotanyi muri Nyabitari yakwa chairperson ku rwego rw'umurenge n'abashyitsi cyangwa abayobozi mwazanye turabashimiye cyane kuwaza rero kugira impamvu ituma ava ahangaha ntabwo ari bube amenye ahubwo birabana kuvuga ngo ejo ni ku wa kane akazi karakomeje aho mukora ariko ushaka gukomeza gusabana turasabana ndetse no kuva ahangaha dushobora kuva kwibukira ahandi muri groups cyangwa se big group tukajya siko bimeze se umuhanzi wacu twagushimiye cyane murakoze cyane mukomereza aho ngaho